Blog Talk Radio. Karasira Aimable ntacagize itangiriro cyabuze iherezo gusa ntawe uzagukumbura amin amin aleluya shitani shitani we shitani shitani we ntawe uzagukumbura wigeze intama kandi urekerura ntawe uzagukumbura ntawe uzagukumbura witwaje igipindi ushikura benshi utangira shuguri utangiye ubukinduzi tumenye uburiwe wibagirwa bagufashije utubibamo munyangire shitani shitani we shitani shitani we ntawe uzagukumbura wigeze intama kandi urekerura ntawe uzagukumbura ntawe uzagukumbura watangije akandoyi utangiza agafuni utugira imfubyi utugira abapfakazi ukoresha igitugu utubiba mu bwoba ucecekesha rubanda shitani shitani we shitani shitani we ntawe uzagukumbura wigeze intama kandi urekerura ntawe uzagukumbura ntawe uzagukumbura watunyaze gakondo uhanika imisoro bamwura basenyera abandura bafunga ukoresha twatuzi wongera ubushomeri wimakaza ishimutwa shitani shitani we shitani shitani we ntawe uzagukumbura wigeze intama kandi urekerura ntawe uzagukumbura ntawe uzagukumbura bakunzi baraditeme nitabitagwiza ubasuhuza mu kiganiro ubumuntu mu bantu. Uyu munsi ni tariki ya 27 z'ukwezi kwa gatandatu 2021. Ikaze mu kiganiro cyacu. Karasirati shitani we ntabwo tuzagukumbura. Tuboneyeho kongera kwibuka Karasira ibibazo arimo leta y'u Rwanda FPR inkotanyi bamushyizemo baramutoteje baramufashe baramufunga n'ubu nta nuramubona. Turongera gutabariza Karasira. Muri iki kiganiro cy'uyu munsi dufite abashyitsi b'imena. Tugiye kumva abavandimwe nakwita ngo ni abacikacumu. Ubwicanyi bw'indengakamere FPR inkotanyi zakoreye impunzi za Kiziba. Ibyo byose tugiye kubyumva muri iki kiganiro. Twagize ibibazo byo gutangira ikiganiro ku gihe kubera ibibazo namwe mutabibewe bikunda kuba. Twari dufite n'undi muvandimwe twagombaga kuba turi kumwe wo muri Congo Brazzaville, ariko kubera gutinda gutangira ntabwo dushoboye kuba turi kumwe muri aka kanya, ariko ubutaha tuzaba turi kumwe. Reka rero
mbere ko ntangira mbanze nakire abashyitsi bacu abavandimwe bacu turi kumwe narebe neza niba za mikoro zabo zifunguye niba turi kumwe 5 kuri 5 reka mbanze nakire umuvandimwe Dusabe Mariya. Uyu Dusabe Mariya yarari mu nkambi y'impunzi ya Kiziba ndetse yari n'umwe mu bayobozi bari mu nkambi. Ubwo yenda araza kubitwibwirira, ndagira ngo mbanze numve niba turi kumwe na Dusabe Mariya hanyuma asuhuze n'abakunzi ba Radio Iteme. Ese Mariya waba unyumva? Yego ndakumva neza cyane. Karibu wasuhuza abagiye kudukurikira muri iki kiganiro kuri Radio Iteme. Murakoze cyane, ndabashuhuje abo kuri Radio Iteme. Nitwa Dusabe Mariya, ndi umubyeyi mfite abana 8 batagira se. Ise yaguye mu tsembatsemba bwoko z'abanyenkambi ba Kiziba. Mariya ati mfite abana 8 badafite se, ise waguye mu nkambi za Kiziba. Turakwihanganishije umuvandimwe Mariya, ubwo uratuganirira birenzeho. Karibu rero kuri Radio Iteme. Turi kumwe n'undi mubyeyi nawe witwa Leonsia Zawadi. Ese Leonsia nawe yabanyumva nawe ngo abanza asuhuze abakunzi ba Radio Iteme? Yego ndakumva, nanjye ndahari, turi kumvikana. Murakoze cyane abo kuri Radio Iteme, muraho, murakomeye, murakoze cyane kuba muduteze amatwi. Ubwo ubutumwa mugiye kudusaba turabubagezaho. Zawadi Leonsia niwe muri kuvugana, nta kibazo, twese turahari. Murakoze cyane. Murakoze. Turabakiriye kuri Radio Iteme. Turi kumwe n'abana, abajene, urubyiruko narwo rwacitse ku icumu muri ayo mahano y'indengakamere yabereye mu nkambi za Kiziba. Turi kumwe n'Umutesi Anne. Umutesi Anne ubwo aratwibwira, tubwire n'imyaka afite ubu ngubu niyo yari afite muri icyo gihe. Ayo mahano yabaye, reka mbibutse, yabaye mu 2017 niba nibeshye abavandimwe barankotsora. 2017 mu kwezi kwa kangahe? Hari Kwa gatanu. 2017 mu kwezi kwa gatanu nibwo ari amahano yabaye. Umutesi Anne, niba unyumva nawe ndagira ngo usuhuze abakunzi ba Radio Iteme. Murakoze cyane kutwakira kuri Radio Iteme. Amazina yanjye banyita Umutesi Anne. Icyo gihe nari mfite imyaka 13 ariko ubu ngubu nkaba mfite imyaka 16. Murakoze cyane kwakira. Urakoze cyane Anne, wari umwana muto cyane, ubu ndabyumva umaze kuba umukobwa utari mukuru ariko wisumbuyeho gato. Birababaje kumva ngo umwana wari ukiri muto w'imyaka 13 yabonye amahano bagiye kutuganirira. Urakoze cyane Anne, turakwakiriye kuri Radio Iteme. Turi kumwe n'undi muvandimwe nawe ukiri mutoya, nawe ubwo arivuga, tubwire n'imyaka yari afite. Claude niyo mugabo. Claude niba unyumva, ikaze kuri Radio Iteme. Claude rero abaye nk'ugiye ahantu kwihagarika ariko mu kanya araba ahari, nawe arabibwa, nta kibazo. Murakoze cyane, turabashimiye. Ntabwo dutinda, turahita dutangira ikiganiro cyacu. Banyarwandakazi, turi kumwe n'aba bavandimwe nabavuze barokotse amahano yabereye mu nkambi ya Kiziba. Iyo nkambi ya Kiziba abatazi aho iherereye iri mu Rwanda. Ubu ngubu sinzi ko babyita, nzi ko iri mu cyo bitaga mbere prefecture ya Kibuye.
aho ni iwacu by the way, reka mbabwire ko aho ngaho ariho mvuka muri iyo prefecture hariya hari iriya nkambi ya Kiziba. Rero twese twabikurikiye ku maradiyo, twabikurikiye ku mateleviziyo, ibyo twabonaga byaratubabaje, byaragahomamunwa. Ariko noneho reka nshimira Imana ko iduhaye abarokotse, kandi dushimire n'Imana yabarokoye bavandimwe mwebwe turi kumwe muri aka kanya. Ubu rero tugiye kuganira, mugiye kuganiriza abanyarwanda, mubabwire amahano mwaciyemo. Reka duhere kuri wowe dusabe Mariya. Murakoze cyane kumpa akanya. Yego, tubwire afite reka ngutangirire, tubwire amavu n'amavuko y'ubuhunzi bwanyu, mbese nayahe ubundi? Amavu n'amavuko y'ubuhunzi bwacu, twebwe twari turi muri Kongo tumeze neza, abahutu n'abatutsi basabirana nta kibazo. Ariko nyuma y'uko intambara ibaye mu Rwanda, itsembatsemba n'itsembabwoko, habaho inkambi y'interahamwe ahantu bitaga Imugunga. Birangije rero inkotanyi ziva mu Rwanda ziza gutera iyo nkambi. Zimaze gutera iyo mu nkambi, izo mpunzi zinyanyagira mu byaro ari byo by'iwacu muri Masisi. Ubwo bagezeyo rero nabo batangira kwigisha abo baturanyi twabaga turi hamwe, ati mwebwe abatutsi baracyari aha ngaha kandi natwe batumaze mu Rwanda. Batangira ubwo kutwica bafatikanyije n'izo nterahamwe. Nyuma yaho rero niho twahunze, tubona imodoka zikaza zituzana mu Rwanda. Inka zacu twari dufite twagenda gukubiri nazo, batugejeje mu Rwanda mu nkambi y'Igisenyi 1996 mu kwezi kwa gatanu tariki 27 twahamaze amezi 2. Ariko tukiri aho ngaho mu nkambi ya Gisenyi, twabonaga abantu baza bakaza ninjoro bakiba abasore, bakiba abagabo bakomakomeyemo. Ntitwamenyaga iyo babajyanye, nta nubwo twamenyaga n'abantu babajyanye. Nk'uko rero twahamaze ayo mezi 2, baba batujyanye mu nkambi ya Kiziba. Ibyo ngibyo byarakomeje. Turi mu nkambi ya Kiziba tuza kumva ko hari bene wacu b'abakongomani bari mu nkambi ya Mudende, batsembatsembye, babishe, babamaze. Twebwe dutekereza ko ari izo nterahamwe zanabakurikiyemo aho ngaho zikabica. Ariko noneho siko byari biri. Twaje gusubiza amaso inyuma, dusanga Kagame ari wo wafashe inkotanyi yica impunzi z'abakongomani zari aho ngaho muri iyo nkambi ya Mudende. Aho ngaho rero niho twahise dufata umwanzuro, dutangira gusubiza amaso inyuma, tubona twarafashwe nk'ingwate. Burya tutarahunze ibibazo, ahubwo twarabisanze. Aho ngaho niho twatekereje, turavuga ati abasore bacu burya babajyanye mu gisirikare, none bari kwicana ba nyina. Aho ngaho niho twatekereje kuvuga ati abasore bacu be kongera gusubira mu gisirikare, nubwo babajyana babibye, ariko noneho be kongera gusubira mu gisirikare cy'u Rwanda, kuko n'ubundi ntacyo kitumariye. Abo ngabo bari baratwaye turi Gisenyi, bamwe barapfuye, abagore babo ni abapfakazi, abana ni imfubyi. Twaje gusanga Kagame yaradufashe nk'ingwate, yaradushize mu bintu tutazi, twivanze mu bintu tutazi. Turwanirira igihugu cy'u Rwanda, turamufasha, amaze kugifata ahitamo kutwica. Okay, none se hari ukuntu uvuze ngo mugeze ku Gisenyi ngo bagiye baza bagafata abana b'abasore. Abo bana b'abasore babajyanaga he? Babajyanaga mu gisirikare, bakagenda batazi iyo babajyanye, natwe tutazi iyo babajyanye. Babajyanaga ari nka ninjoro. Mwaje kumenya ryari aho babajyanaga?
twaje kubimenya tugeze ku Kibuye. Muri iyo nkambi ya Kiziba. Ya Kiziba. Ubwo rero tumaze kugera ku Kibuye niho bagiye bafata abantu bakabademobiliza abo ngabo babaye ibirema bo batwariye ku Gisenyi bakabaha demobe bakagaruka mu nkambi ya Kiziba. Ntibitwa impunzi, ntibitwa n'abanyarwanda, aba ni ibirema, bamwe barapfuye, ibintu nk'ibyo. Turebye ububabare bafite natwe ubwo twasigaranye dusanga burya twarafashwe nk'ingwate. Biteye ubwoba. None se ayo makimbirane yarari hagati yanyu donc hagati yanyu mwebwe impunzi na leta y'u Rwanda yaba yaratewe n'iki cyatumye batangira kubica no kubafata nabi muri ubwo buryo? Ikintu cyatumye rero batangira kudufata nabi, twamaze kureba ibyo bintu byose badukoreye, bafata abo bana bo batwaye mu gisirikare ku ngufu, babademobilije, babagize abademobe, nta kintu babamariye. Kandi akiri kongera gufata n'abandi abajyanayo babaye ibirema, nta kintu abamariye. Duhitamo gufata umwanzuro ko nta wundi musore uzava aho ngaho mu nkambi ngo agende. No twabonye ko burya dufite ihohotera, dusaba gutaha mu gihugu cyacu kuko abo ngabo babaga batari impunzi bo yahaye demobe b'ibirema, ntago bafataga amafaranga y'impunzi, nawe ubwe ntiyagiraga ayabagenera, kandi barabaye ibirema bitewe n'igihugu cye, bitewe nawe kuko niwe wabajyanye mu gisirikare. Abonye babaye ibirema ahitamo kuza kubaterera mu mpunzi. UN ntiyari bazi, bumva bari baragiye babibye, ntago twari tuzi iyo babajyanye. Uko niko byagenze rero. Twamaze kubona bibaye indengakamere, dusaba gutaha mu gihugu cyacu, n'ubundi twabonaga ari rwa rupfu. Ntago twahunze, twabonaga ari rwa rupfu. Aho ngaho niho amakimbirane y'impunzi na leta yatangiriye. Twanditse inzandiko turabisaba, twandikira n'abantu bafite za email, twakwandikira Midimare Bonzage, twandikira Migrasiyo ushinzwe ibi byinjira n'ibisohoka, ntiyagira ikintu adusubiza. Kandi dukomeje kubabara, dukomeje ibibazo. Turongera twandikira n'abandi bantu bamurenze, nabo ntibagira ikintu badusubiza. Aho ngaho rero niho twakoze inama, dufata umwanzuro wo twebwe kuzafata inzira tugahaguruka n'amaguru mu nkambi tugataha iwacu. Utarageraho nagira ngo nkubaze, abo bademobe babazanye mu wuhe mwaka niba mubyibuka neza? 2005 niho batangiye kudemobiliza aba mbere. 2008 batangira kudemobiliza abandi, bajyaga bademobiliza buri byiciro. Ubwo nibwo mwanamenye ko abana bari barabajyanye mu gisirikare, ntabyo mwari muzi? N'abapfuye niho twabimenyeye, niho twamenya bagiye bapfa, kuko twari tuzi yuko wenda nubwo bari mu gisirikare bakiriho, ariko bamaze kudemobiliza abo ngabo tumenya bapfuye, abagore basigaye ari abapfakazi, abana ari imfubyi, ibintu nk'ibyo nta kintu ubona leta y'u Rwanda ibyitayeho. Mbese ni nko kujugunya umwanda kuyarara. Nuko wari ukomeje utubwira uti dusubiye inyuma gato, iriya nkambi bishemo abantu imudende bicamo bene wanyu, mwabimenye mute ko ari leta ya FPR yabishe? Ko nzi ko kiriya gihe byavuzwe ngo ni interahamwe, ngo ni abacengezi babishe, cyangwa niba ari abacengezi sinibuka, ariko bavugaga yuko ngo ari interahamwe zabishe. Mwebwe mwabwiwe n'iki ko ari leta ya FPR yabishe? Twebwe impamvu twabimenye, twakurikiranye makuru dusanga nta nterahamwe yigeze yambuka ngo ive muri Kongo ngo izitere aho ngaho kuri Mudende.
kuko aho hafi ya Mudende hariho abantu b'abaturage nyine nibo bagiye batanga amakuru ati se ko batisha abaturage bari hano, izo nterahamwe zaje zikarondora abakongomani ni izahe. Ni gutyo twagiye dukurikirana amakuru buhoro buhoro, tuza kumenya ko burya ari Kagame wari wohereje abo basirikare ngo babatsinde umwo. Mu nkambi ya Mudende ho nta n'umuntu wasimbutse, nibe no mu Kiziba twasimbutsemo n'abandi barasigara nk'uko, ariko mu nkambi ya Mudende nta wasimbutsemo, barishe barikura bararangiza. Ni imirambo ubwo nyine twagiye tujya kureba imirambo ya bene wacu, ibintu nk'ibyo ngibyo twakurikiranye amakuru 5 kuri 5 tuza gusanga ko Kagame yabigizemo uruhare. Ariko se iyo uko mwabikurikiranye mutekereza ko Kagame kujya kwica izi mpunzi z'abanyekongo muri iyi nkambi ya Mudende, mutekereza ko icyo gihe byatewe n'iki? Icyo gihe ntago ikintu twararebye dusanga ari kwitirira izina ribi ku nterahamwe ko arizo zanabakurikiriye iyo bahungiye. Twebwe dutekereza ko ari kwereka muri Kongo ko impunzi zahunze zikagera no mu gihugu cye, abakongomani bakaba bari kuzikurikira kandi ari bene wabo. Ubwo twebwe twaratekereje tubona ko ari icyo kintu agamije cyo kwerekana ko iwe yafashe impunzi akaziha ubuhungiro, abakongomani banazikurikiranye ko ari interahamwe. Mbe muri make yavugaga ko ari interahamwe zinabishe tu. Ubwo wari ugeze, nagushubije inyuma mbabarire, wari ugeze noneho murakajwe nuko kuntu bazanye abo bana, aba bademobe babajugunya nk'abajugunya umwanda. Dukomereza uko byagenze bigeze aho mwivumbura. Ubwo rero twamaze kwa benshi buri mwaka demobiliza, ibibazo by'abagore bibaye byinshi cyane, tubona ubundi nawe ntacyo tumariye, ari uko twahunze muri Kongo ari nuko turi mu Rwanda, byose ari kimwe. Turavuga ati abana bacu be gukomeza gusiga amaraso mu gihugu kitatwitayeho, ahubwo dufate inzira dutahe mu cyacu, tujye kurwanirira icyacu, tumenye ngo dupfiriye mu gihugu cyacu. Aho ngaho rero niho twahise dufata umwanzuro wo kuvuga ngo niba ari abo kuza gutwara abasore ku ngufu bakabatwara nijoro ntibikazongere kuba. Niho twahise tugirana amakimbirane, yarazaga twamenya ngo baraza kubafata abasore bakagenda, amenya yuko twamaze kumenya sisitemu ye. Noneho birangije twanditse n'izo nzandiko zimwereka yuko koko dufite gahunda yo gutaha muri Kongo. Siwe twandikiraga ubuyobozi, ariko ni Midimare, ni leta na migration ushinzwe ibyinjira n'ibisohoka, kumva ko nibo twahaga ibibazo byacu. Ubwo nta kintu bigeze batumarira ngo badusubize ngo ya cyangwa yingo. Nuko ubwo murakomeza. Imbarutso se yo kwisohora tuzi yuko hagezeho munisohora mu nkambi, imbarutso yo kuva muri iriya nkambi mwicyuye muvuga muti turashaka gutaha muri Kongo yabaye iyihe? Imbarutso rero yo gutaha muri Kongo yatumye tunahaguruka, ni ukuvuga ngo babonye tumaze kwandika izo nzandiko, bohereza minisitiri w'umugore wari witwa Mukantabana, niba mbyibuka Mukantabana, Mukantabana niwe wari ushinzwe ibiza n'impunzi, aza kutubwira ngo tumaze iminsi mu imyaka 25 hari cyangwa n'3, ntago tukiri abakongomani, ahubwo twabaye abanyarwanda, bagiye kudushira mu budehe, buri wese yihangira imirimo, badushyire mu byiciri, ibintu nk'ibyo ngibyo. Niho twamubajije ati se ko mugiye kudushira mu budehe turi abakongomani, turi impunzi z'abakongomani, muraduha imirima, muradukorera iki? Hari ikintu muri budukorere? Abanyarwanda banyu ubwabo ntimubashoboye, murongeraho natwe impunzi z'abakongomani, tuzabaho dute? Ikindi dufite abasirikare ahangaha bakoreye igihugu cy'u Rwanda b'ibirema, nta kintu mubamariye, ntaki.
ubwo nibwo yatubwiraga ngo niba dushaka gutaha muri Kongo dushake imodoka yacu, dushake umuhanda wacu w'abakongomani, dushake ambe muri make uko tuzagenda ntago babizi, cyokora ntitukagende mu modoka z'abanyarwanda. Aho ngaho niho twafashe umwanzuro wo kudatega izo modoka zabo, tukagenda n'amaguru yacu mpaka iwacu muri Kongo. Twapanze rero igihe cyo kugenda 2017 ukwezi kwa gatanu tariki 18 niho twafashe urugendo turagenda. Tukigera mu nzira rero twahagurutse, iyo nkambi ubusanzwe yari irimo impunzi 18,000. Twahagurutse mu nkambi mu gitondo saa 2 za mu gitondo turagenda, tutitaye ngo uri umukecuru, tutitaye ngo uri iki uratwite, twese tugenda mu muhanda nta kintu twangiriza, tugenda gusa. Ubwo rero niho twageze mu nzira tutaragera mu mujyi wa Kibuye, niho yohereje abasirikare baza kudutangira mu nzira ati musubireyo, ibibazo byanyu tuzabyigaho. Tubabwira ko twanditse imyaka irenze ingahe, buri mwaka twarandikaga dusaba gutaha, ntibabyumve. Yemwe baranatubwiye ngo ntago bo bashinzwe gucyura impunzi, impunzi ni za HCR. Na HCR tuyibwiye iratubwira ati impunzi ntago twebwe ducyura impunzi, ahubwo iyo impunzi zigiye turazikurikira. Ubwo ayo magambo twayavuganaga n'abayobozi b'abasirikare, abo bafande bo hejuru, turi mu nzira aho ngaho tunari kugenda niho babonye rero mu by'ukuri nta mikino dufite turi kugenda, bohereza abasirikare batangira kuturasira aho ngaho mu nzira. Ubwo rero natwe twirwanaho, dufata amabuye, abatatanye. Perezida wacu w'inkambi uwo nguwo nakweretse ku mafoto ni Maombi, aratubwira ati mureke twe gupfira mu nzira nk'abaturage, batazajya baturoha no mu mawese, ahubwo mureke twirukankire kuri HCR, tugende tujye ku biro byaho, HCR nishinze impunzi, noneho twumve ikintu baza kudukorera. Twarirukanse, niko bari kuturasa, natwe turi kwirwanaho n'amabuye, tugera aho ngaho kuri HCR. Aho hari kuri tariki 18 kuri HCR, aho ngaho ku biro bya HCR. Twahageze kuri uwo munsi tuhamara iminsi 2. Tuhamara iminsi 2 nta kintu turya, nta kintu tunywa, abana benda kudupfiraho. Ku munsi wa gatatu niho baturashe saa 9 z'umugoroba, niho baturashe. Arabanza yohereza abantu ngo nibatubwire dusubireyo, tuvuga yuko twe tudashobora gusubirayo, ibintu badukorera, leta y'u Rwanda idukorera ari indengakamere. Ubwo barasiraga kuri HCR nta guciye mu ijambo. Kuri HCR, ku biro bya HCR neza. Nuko ubwo rero niho batangiye kuturasa. Aho kuri HCR haguye abantu benshi, abantu barapfuye, abantu bavuyemo amada, nanjye umugabo wanjye naho yasigaye. Mbese ibintu ntabwo byoroshye pe, ntabwo byoroshye. Ntabwo byoroshye no kubivuga, ntabwo byoroshye, ariko ndabakomeje umbabarire. Aya ni amateka, tuzabika na ryari azajya asubirwamo, n'abana tuzabyara, n'abo muzabyara, n'abuzukuruza tuzasiga, bazamenya ubugome mwakorewe muri impunzi mu gihugu cy'u Rwanda. Iyi leta ya Kagame Paul, FPR Inkotanyi, ibyo babakoreye. Umbabarire, ndakomeza nkubaze, wihangane, komeza utubwire. Na nyuma y'icyo gihe kuri HCR nzi ko mwakomeje mukaraswa. Ubwo mbere y'uko nkureka ngo mbaze n'abandi, tubwire, turangirize muri iryo raswa byarangiye biti?
byarangiye bitya uko kuraswa kwacu haguye abantu benshi ubwo turatatana bamwe barongera basubira mu nkambi ubwo baraturasa abandi barafungwa warebye ukuntu twagiye tubigenza nakoresha amafoto ubu hafunzwe abantu 93 abandi 25 barapfuye abagore bagiye bapfa bagasiga abana abagabo bagasiga abagore abapfakazi ibintu nk'ibyo turahatesekera cyane cyane abana bagafata abana aho ngaho bari kurasa bakabaseseka mu mifuka bakabaroha mu kivo cya Kibuye niba uhibuka cyane bagafata abana batoya impinja zarahaguye ibintu nk'ibyo ubwo twasubiye rero iyo haruguru mu nkambi ubwo n'abasirikari babikoraga baroha abo bantu n'abasirikari ba FPR babikoraga ubwo ngo Kagame yari yatanze itegeko ngo igihumeka cyose uwo mwicanyi shitani mubi ngo bashire hasi iyo mibu ngo ntashaka kugihora imuduhira mu gutwi mbese ni ibintu bikomeye cyane ni ibintu byatumye turwara ihahamuka turwara ihungabana twasubiye n'iyo mu nkambi aho ngaho niho bishe abantu benshi bafata n'abo ngabo bafunzwe warebye ubwo niho twongeye gutatana bamwe baza mu Buganda abandi bajya muri Kenya abandi baratatana abandi barapfa hapfuye abasore benshi n'inkubwira ubyumve mbese Kagame yaratwishe ni umwicanyi ni umugome yigira intama kandi ari amasegaryana ubivuze neza ni amasegaryana urakoze cyane dusabe ndakomeza kubihanganisha reka nkore kuba uruhutse gato tujye no ku wundi urakoze cyane sinzi niba umusore Claude yaje mbere ko nkomeza ngo nawe tumwakire niba ataraza reka dukomeze ntabwo yari yaza waba ukomereje ku wundi tunaka murakoze cyane reka mbaze umwana muto Anne niba ari hafi Anne uri umwana w'umukobwa wari ufite imyaka mike cyane watubwiye ko wari ufite imyaka 13 ese Anne ni iki waba wibuka ku mahano yo kwicwa yabaye urora ariko Imana dusenga ikahaba ukabirokoka ni icyo waba wibuka ijambo ni ryawe Anne murakoze cyane ngewe ibyo nabasha kuba nibuka abasore bacu bagerageje kwirwanaho baraturasa intambara iba ndende cyane tukabona abasirikare benshi bafata abana babashira mu mifuka bakajya kubajugunya mu kiyaga abenshi barapfa tukabona benshi bafatwa bajyanwa bafungwa biza kugera igihe intambara iba nyishize aho twirukanyiye haza kubamo inkeragutabara inkotanyi iza kutubona turimo tuhekenya ibijumba imaze kutubona itubwira yuko igiye kuturega biza kugera nyuma ivuga ko igiye kunsigarana bemeranya idolari ry'igihumbi ko bazayimuhereza bageze hakurya akabacorera inzira yamara kubacorera inzira ubwo nsigarana nk'ingwate ariko twayutse intagarane twiruka dutatanye bamwe biruka ukwabo ubwo nanjye twansigarana nk'ingwate bagusigarana nk'ingwate none waje kuhavute ibyo ngibyo naje kuhava ntabwo navuye vuba nabanye nawe bana nawe nagiye kubona mbona amavuye ariko nanjye ntabwo nzi ukuntu navuye tuni nk'Imana nuko ubwo umaze kuhava dukomereze uko nabivuga ngo guhunga kwa kabiri byagenze bite
ubyibuka ute? Donc uko wahavuye none ugakomeza ugahunga, ese byagenze bite? Dukomereze abadukurikiye n'abakunzi baraditeme buriya bazifuza kumenya uko byagenze. Uvuye aho hantu se wakomeje guhunga ute kugira ngo ugere aho uri ubu ngubu? Naje kugenda ngenda mu mayira, maze kugenda ngenda mu mayira mura n'umuntu anyereka inzira Uganda. Maze kuza Uganda aho niho nasanze abandi muri Nyakabande. Maze kwasanga abandi nirukankiramo, ariko nta byangombwa nari mfite. Babashije kumbaza, barambaza ndabasobanurira. Maze kubasobanurira bashakisha abantu, kubera ko hari abo bagiye bambaza nimba mbazi, nkavuga ati ndabazi. Bakambaza ati se bari he na he, nkabwira ati ntago nzi ahantu bari, ariko mbasha kuvugamo umwe babasha kumumenya. Sasa barambwira ati bubaye aho ngaho, noneho uwo nguwo utubwiye tubanze tumushake, nitumubona azaza gutore nta kibazo. Mbasha kubaho ngaho, ariko uyu nguyu Dusabe Mariya niwe nari nabashije kuvuga kubera ko ari we nari nzi. N'undi nawe nuko ari kure yacu, nawe yari yitwa Nzitonda, nawe nuwo muri iyo nkambi. Mbasha kubavuga ari babiri, ariko uwabonetse ni uyu nguyu Dusabe Mariya. Araza, mbashe kugera Nyakabande, nawe baramuhamagara, mbona baramuzanye, arantora nta kibazo. Urakoze cyane Anne. Reka nongere nkwihanganishe ibintu wabonye uri umwana muto, nugukomeza ugakomera, ariko Imana yonyine ndabyumva yaragukomeje, kuko nibi no gushobora kubivuga ni umuti niko nabyita. Kubivuga ni byiza cyane, birakomeza, bizajya bikomeza bigufashe, kandi jyewe nkwemereye kuzajya mba hafi yanyu igihe cyose muzajya mushaka ko tuvugana, n'ibyo bitaba ari kuri radiyo tuzajya tuvugana, kuko kuvugana ni terapi, ni nk'ubuvuzi, niko nabyo, ni umuti. Komera rero Anne, komeza ukomere, kandi ndagushimira ko wabaye intwari, kuba waravuye aho hantu ugakomeza ugatekereza reka nkomeze munge, Imana ikagufasha ukaba wararinze iyo ugera mu gihugu cy'Ubugande, n'icyo gihugu cyabakiriye. Reka tugishimire, ni ukuri n'ibintu byo gushimira Imana cyane. Reka dukomeze ikiganiro cyacu, reka njye ku wundi mubyeyi nababwiye turi kumwe nawe witwa Leonsi. Niba nyumva nawe ndagira ngo mubaze ikibazo. Ndakumva. Yego, urakoze cyane. Niba ntibeshya icyo gihe ngo wari umubyeyi wari uhetse kandi wonsa, wari ufite akazi, sibyo? Yego. None watubwira urugendo rwo guhunga muva mu Rwanda mujya gushaka ubuhungira ahandi? Ukuntu byagenze tuva kugira ngo tubone uko twakwambuka mu rugendo byaratugoye cyane, tugenda twihishahisha, ndetse abana nari ndi kumwe nabo nkabasha kubahisha akifubika nk'igitenge kugira ngo batabasha kumumenya. Turagenda biratugora cyane, aho twageze mu ishyamba hano hagati y'umupaka w'u Rwanda na Uganda, biratugora cyane kuba twari dufite abana, nanjye nonsa. Byari ibintu bitugoye cyane, inzara, inyota, ari ibintu bitugoye cyane. Ndetse abo bana twari kumwe babashaga, twebwe twasigaraga twihisha ahantu. Abo bana tukababwira ati mugende hariya muri iriya mirima ya hariya aho tureba imyumbati, ibijumba, abana bakagenda bagacukura tugahekenya. Ari naho twaje kugira ikibazo, iyo inkeragutabara ari naho yadusanze, ibasha gufata uwo mwana w'umukobwa. Twe dusa n'abihishe, twe ntiyatubona, ariho yasigaranye uwo mwana w'umukobwa. Mbese byari bitugoye cyane, inzara urabyumva nawe nk'umuntu wari uhetse nonsa, inzara no kwirukanka byari bitugoye cyane.
mbese ku buryo icyo gihe baranaduhohoteye banadufata no ku ngufu kugira ngo twigure turebe ukuntu twava aho hantu. ni ibintu byatugoye cyane, twahuye n'amakuba wa mubyeyi we. iyo mbyibutse bintera umubabaro no kuvuga nkumva birandenze na stresse, ibintu bikandenga kuko njye nahuye n'igikomere, mfite inkovu mu gahanga n'iryinyo ryabashije kuvamo ry'imbere rimwe. ibintu iyo mbyibutse bintera agahinda cyane. birumvikana. komera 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 babyeyi bavandimwe, nimukomere nimukomere. Ntabwo byoroshye kubivuga, ariko nabyo n'uyu ni umuti. ni nk'ibyo nabwiye uriya mwana Anne, kubivuga ni ubutwari. ndabashimira ubu butwari mwagize bwo kuvuga ibi bintu kuko ni amateka. reka nsubire mbere ko njya ku bibazo ku abadukurikiye batwoherereje, reka nsubire ku mubyeyi Dusabe. Dusabe, nzi ko wari n'umuyobozi muri iriya nkambi. hari ikintu umwana Anne avuze cyankoze ku mutima cyane, none cy'ukuntu sinzi niba nabyita kuba yaratanzweho ingwate. muranyumva? ndi gukumva. none wandusobanurira uko uwo mwana mwamutanzeho ingwate ngo mubashe kwambuka umupaka, byagenze bite? niba nabyumvise neza, ese uwo mwana mwamutanzeho ingwate cyangwa nabyumvise nabi? niba ariko byagenze tubwire impamvu, unatubwire uko mwakiriwe mu gihugu gishya aho muri ubu ngubu. ese babakiriye bate? ijambo ni ryawe Dusabe. murakoze cyane. uwo mwana nibyo twamutanzeho ingwate, twamutanzeho nk'ingwate kugira ngo twigure kuko twabonaga ari we banashaka. ubwo rero hanyuma y'ibyo ngibyo tumaze kumutangaho ingwate, tubemerera ko tuzabaha amafaranga ko se w'uwo mwana ari muri Kongo, tugiye kumuhamagara akazana ayo madolari 1000, noneho tukayabahereza. urukumva byari ibintu byo kwigura. uwiseni twari tuzi yari natwe twari turi guhunga, mbe twari turi kuvuga ibintu kugira ngo tubone baturekuye twambuke. tubonye rero bigenze utyo, turamusiga turagenda. niho twageze muri iyo Nyakabande dushaka nazo izo mpunzi z'abakongomani zari ziri aho ngaho. mbumvisha ikibazo, mbabwira uko ibintu bimeze, banyemerera uburyo ki bagomba kumfasha. twasohotse muri icyo kigo tujya kureba uwo muntu, ngewe mwumvisha yuko muzaniye ayo mafaranga azana uwo mwana. aramuzana, yamugejeje aho ngaho. abantu bari batwemereye ko bari bubidufashemo b'impunzi z'abakongomani, kubera ko ibyacu byari bizwi. ako kanya twarahageze, batugirira impuhwe cyane. tuvuze ko twasize n'umwana mu nzira, batwemerera ko bari budufashe. aho ngaho niho twitwaje abasore bagera kuri 5, duhamagara wa muntu kuko twari tuzi aho twamusize. araza, njyewe nganira nawe ko ngiye kumuha ayo madolari, ko agiye kuzana uwo mwana. uwo mwana rero twamaze kumubona, duhita dufata umwana turagenda. ntabwo twamuhaye amafaranga kuko ntayo twari dufite, kandi twari twitwaje abo bantu bamuteye iterabwoba. ubwo tuba turagiye. ikibazo rero twagize, muntu wanjye na n'ubu cyatumye ndwara puresha. uwo mwana twamaze kugera hano mu nkambi za Uganda, tugiye kumupimisha dusanga yanduye ikirwara gikomeye. mbese muri make afata ibinini, ariko ibintu ntabwo byoroshye. nyina agira ntase, ugomba nk'ahari njye umureberera. ntabwo byoroshye, ni nkubwira ngo ntabwo byoroshye. ubyumve. ndabyumva cyane. nimukomere, ntabwo byoroshye. ibyo byose ingaruka Kagame yaduteje. tugiye kugwa inyuma y'ishyanga.
twabuze ubukongomani tubura ubunyarwanda tubura mbese muri make tumeze nk'abantu batazwi ntituri kuzimu ntituri n'abantu Kagame ni umwicanyi reka ntongere nkomeze uwo mwana Anne nk'umubyeyi nanjye ni ibintu biba binkoze ku mutima cyane mukomere hari ibintu birenga umuntu akabura n'uko abyifatamo mugeze muri Uganda babakiriye bate kugira ngo mushobore kongera kwisuganya muhure nk'impunzi cyangwa se abacikacumu ba Kiziba byabagendekeye bite ntabwo uburyo byabagoye nabyo byaratugoye cyane ariko batwakiriye neza uretse iryo hahamuka nyine twari twakuye mu gihugu cy'u Rwanda dutekereza ati hano turi bazahadusanga urabizi Kagame yica umuntu uri no mu gihugu cyo hanze kandi twe tumwegereye turi mu Uganda twari dufite ihahamuka rirenze cyane ariko nyuma y'uko nguko Uganda yaratwakiriye nubwo abana ari ibibazo abana ntibiga abana urabyumva nawe urabyumva abana ntibiga babaye inzererezi ibintu nk'ibyo dufite ibibazo bitandukanye by'ingaruka zo Kagame yaduteje kwicwa yaduteje kuba inzererezi twabuze ubukungu tubura ubunyarwanda ariko mu by'ukuri Uganda yaratwakiriye tugeze hano biba ngombwa ko tudaturana twararebye turavuga ati nidutura ahantu hamwe bazanadukurikira baze batwice ahubwo buri umwe yajya agenda kure y'undi ariko tukazajya tugera igihe tukibuka abacu barashwe tariki 22 z'ukwezi kwa gatanu 2017 ku Kibuye ni mu karere ka Karongi buno niko basigaye bahita ubwo rero turicara tukibuka abacu bazize akarengane nta muntu wo kubavugira nta buvugizi ntabwo na n'ubu nuriyo apfuye rubi niba natwe turi gushobora kubikubwira gwiza tukavugira no ku radiyo ariko mu nkambi abarimo bo ntawe ushobora kuvuga bari gupfa urupfu rubi noneho n'izo mfashanyo UN yabahaga ntibakemera ko bayibaha babuze ubunyarwanda babura ubukongo barapfuye mbese mu by'ukuri nta muvuganizi bafite mbese ntago bibona mu bantu kugeza ubu rero twebwe nubwo natwe ntacyo tubamariye ariko twibuka ko uwo munsi twahuye n'ibibazo tukicara hamwe tugatekereza abacu bazize akarengane nuko tukihanganishana kuko nta kindi twakora ntacyo dufite cyo kubafasha natwe ubwacu ntitwifashije turi inzererezi twese kimwe ariko biratandukanye kuko twe tugishobora kuvuga iki kintu rero dushaka ngo buri muntu wese wo ku isi yose amenye ko Kagame ari umugome ari umwicanyi aba banyarwanda arabica aba bakongomani arabica ni umwicanyi mubi ni umwicanyi yica impinja akica abasore akica abakobwa akica ababyeyi wiza we mureke nawe hari igihe bizamugeraho hari igihe bizamugarukaho ngo ntagahora gahanze mukomere bavandimwe mukomere turibuka inzirakarengane zaguye muri iriya nkambi ya Kiziba kuri ariya matariki aba babyeyi bavuze turabazirikana cyane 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 turazirikana n'abariyo bakomeje guca mu bibazo birenze iyi leta ya Kagame ababicanyi bakomeje kubateza nabo turabazirikana ndakomeza aba bavandimwe turi kumwe n'abandi batashoboye kuza hano mwese ndabakomeje mu izina rya radiyo iteme bagenzi banjye tuba turi kumwe mu runana nyarwanda ndagira ngo mbabwire ko
turi kumwe namwe tubakomeje tubafashe mu mugongo. Hari abantu badukurikiye banyoherereje ibibazo bike kugira ngo mbibabaze. Hari uwavuze ati murakoze cyane radiyo iteme ku kazi keza mukomeje gukora mugaragaza uburyo leta ya FPR yubakiye ku binyoma ikaba irimo abantu b'inyirabuheri gusa nta kindi. Ati mfite akabazo ka mbere, ese baba bazi ubwo ni mwebwe ari kubaza, mwaba muzi amazina y'abagize uruhari muri iryo hohoterwa bakorewe? Niba bayazi byaba byiza bayaduhaye. Icyo ni ikibazo. Abo tuzi babigizemo uruhari ni Gonzage we yari Midmare Gonzage niko yitwa. Na migarasiyo wari ushinzwe ibyinjira n'ibisohoka yari yitwa Robert. Hari andi mazina yandi abuzi? Nayo ngayo twari tuzi. Tuzayashaka ntacyo. Noneho n'uwo minisitire nawe Mukantabana nawe yabigizemo uruhari kuko twamubwiye ikibazo cyacu atubwira ngo tuzishakire umuhanda utugeze iwacu muri Kongo tudakandagiye ku Rwanda. Ukumva ko nawe yabigizemo uruhari cyane rwose. Murakoze cyane. Undi nawe yabajije ikibazo ati ni ubuhe bufasha bufatika HCR yabahaye? Ese mwavuga ko HCR nk'umuryango urengera impunzi wabarengeye? Nta kintu wigeze udufasha. Turakubuze uko ukurikira impunzi iyo zigiye. Twari tukubuze gato. Ntabwo twumvise neza. Nta kintu hasere yigeze idufasha uba mwiryo raswa kugeza rirangiye, kugeza abantu bapfuye bandi baroshwe mu mazi. Nta kintu yadufashije, nta na gito. Byose ni amateka. HCR ni umuryango ubereyeho gufasha impunzi. Mwabahungiyeho murabatakambira ariko babarasira mu maso yabo. HCR. Okay. Undi nawe yabajije ati yabwira iki abantu bakomeje kuvuga ko Kagame atariho, abantu bo mu bwoko bw'abatutsi ngo bapfa bagashira kandi abica buri munsi, ndetse n'amateka badusangije akaba agaragaza ko FPR ya Kagame nta kindi yubakiyeho kitari ubwicanyi? Sinzi niba cyumvikanye neza. Ntago tubyumvishe neza, wihanganye wasubiramo. Ngo reka mbisubiremo nanjye banza ndi kubisoma nabi. Ngo yabwira iki abantu bakomeje kuvuga ko Kagame atariho, abantu bo mu bwoko bw'abatutsi ngo bapfa bagashira kandi abica buri munsi, ndetse n'amateka badusangije akaba agaragaza ko FPR ya Kagame nta kindi yubakiyeho kitari ubwicanyi? Abo ngabo bavuga yuko batabaho atariho nabo n'abicanyi nkawe, kuko atariho abantu ntago tuba twarapfuye gutya. Abo n'abicanyi nkawe, n'abamufasha nka bene abo ngabo nakubwiye babigizemo uruhare ngo inkambi ipfe. Abo n'abicanyi kuko Kagame n'umwicanyi, n'uwo nguwo uvuze ngo abantu ntibabaho atariho nawe n'umwicanyi. Murakoze cyane. Hari ikindi kibazo kimwe kivuga ngo ikibazo gishobora gutuma mbibutsa amateka mabi, ariko ni byiza kumenya byose. Haba harabaye n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Ndibaza ko hari iki ngiki yacyanditse atarumva ibyabaye kuri uyu mwana Anne. Simbizi niba hari icyo
mwagisubizaho. Ryabayeho kuko iyo tudahunga ngo twirukanke ntago baba baramuhohoteye kugeza igihe bamwanduza n'iyo ndwara ya sida. Twamutanzemo ingwate basigara bamuhohotera, kandi ni ku mupaka w'u Rwanda, ntago ari abagande, ni abanyarwanda. Bamwanduje rero iyo sida anari aho ngaho kwigura ngo twambuke. Umva ko n'icyo kibazo cy'ihohotera niwe wakiduteye. Birakomeye no kubyakira, birakomeye no kubyumva, ntabwo byoroshye, ariko ndagira ngo mbakomeze ni ukuri mbabwire bavandimwe, ibi bintu byababayeho ntabwo ari mwebwe mwenyine. n'uyu munsi n'aka kanya abantu barapfa mu gihugu, baricwa, barafungwa. Ni ibintu umuntu atabona ukuntu avuga, ese ntarasaba muri studio ngo badushyirireho akaririmbo mbere ko turangiza ikiganiro cyacu, nagira ngo mbabaze nimutubwire muri make n'ubwo wabikomojeho, abari y'ubungubu, abari abasigaye hariya mu nkambi, tubwire n'ubwo wabivuzeho wabikomojeho, ubuzima bumeze bute? Ese hari nk'abantu bifuza kubafasha, nubwo ibyo ndi bubivugeho hari mu magambo arambuye, mpamagarira abanyarwanda guhaguruka kugira ngo barebe ko bafasha abari mu gihugu, bari mu nkambi. N'uwashaka kubafasha yabageraho ate? hari igitekerezo wabitangaho, hari icyo watwunguraho? Ni ukuvuga ngo mu by'ukuri abantu basigaye muri iriya nkambi bo bameze nabi. Nimvuga ngo bameze nabi ubyumve. Noneho bari basanzwe bafata n'iyo mfashanyo ya UN, ariko ubwo Kagame yayibakuyeho, ntibapokeye iyo mfashanyo ya UN. Yaba inzara irabishe, yaba ihohotera nk'iryo ngiryo ryo mu bwonko naryo ririmo kubahohotera, babuza kuvuga uko byagenze n'ikibazo bafite. Ni ukuvuga ngo uwakenera kubafasha ahari wenda ni nko kugusaba, twazabanza tukabyigaho, nkareba uburyo nabanza nkaganira n'umuntu iyo ngiyo, kuko ni ukuganira mu marenga, kuko apimye kuvuga gusa ni ukugenda bakamuhamba ari kureba. Mbese Kagame ufite ubwicanyi bwinshi cyane, akwica ku manywa y'ihangu, n'abo muri hamwe ntibamenye ko yakwishe. Kagame ni mubi. Ubwo rero twebwe ikintu twasabaga, mu by'ukuri twasabaga ngo iki kintu mudufashe kukizengurutsa isi yose, abantu bose bamenye ko Kagame ari umwicanyi, n'abari basanzwe bamuziho ko ari intama bamenye ko ari amasega aryana. Ni umwicanyi, yisha abanyarwanda, yica impunzi z'abakongomani, aratwica ku mugaragaro, izuba riri kuva, na n'ubu aracyabica. Ubu hapfuye abasore benshi, amazina yabo bagateye, bamanzi. Hapfuye n'ababyeyi bagiye basiga abana 3 barimo ba nyirabakunzi. Ubwo abo bana bose bari kuzerera aho ngaho, ntawe ubareba, ntawe ugira ute. Mudukorera ubuvugizi ku buryo bariya bantu babona ubavuganira. Ni agahinda. Reka dufate ka break gato, dusabe muri studio badushyirireho akaririmbo, hanyuma tugaruke dutanga ibitekerezo bya nyuma mu gihe turimo turangiza n'ikiganiro cyacu. Reka nkomeze mbakomeze bavandimwe, mukomere turi kumwe. Shitani we nawe uzagukumbura, wigeze
uzagukumbura witwaje igipindi ushitura benshi utangira shuguri utangiye ubukinduzi tumenye uburiwe wibagirwa bagufashije utubibamo mu nyangire shitani we shitani we nawe uzagukumbura wigeze intama kandi urekerura nawe uzagukumbura watangije akanzu utangiza agafuni utugira imfubyi utugira abapfakazi ukoresha igitugu utubiba mu bwoba ucecekesha rubanda shitani we nawe uzagukumbura wigeze intama kandi urekerura nawe uzagukumbura watunyaze gakondo uhanika imisoro bamwura basenyera abanzura bafunga ukoresha fatuzi wongera ubushomeri wimakaza ishimutwa shitani we nawe uzagukumbura wigeze intama kandi urekerura nawe uzagukumbura shitani we ntawe uzagukumbura nta n'umwe mbabarire ndagira ngo dukomeze ikiganiro turimo turagana ku musozo ndagira ngo rero bavandimwe mbere ko dusoza ngende mbaha umunota umwe buri wese cyangwa se ibiri mutubwire ese mbere ko tuva muri studio ni iki mwabwira abanyarwanda sinshaka ni iki kibari ku mutima ku byo mwaciyemo mesaje mwaha Kagame n'abakozi be bariya bicanyi babamariye abanyu ni iki mwababwira reka nkomezanye nawe Mariya ni iki wababwira ijambo ni iryawe mwakoze cyane ikintu nabwira Kagame Imana izamufashe nawe apfe nk'uko twapfuye kuko ibintu yadukoreye n'abo bicanyi be ahari wenda yibagije yuko twebwe tutaremwe cyangwa tutari abantu ntagahora gahanze umuperezida ajya avaho hakajyaho undi ariko hari icyo kimwe mubaza naramuka avuye ku buperezida azajya gufata isuka cyangwa azajya ikuzimu kubayo uwo ni umwicanyi isi yose ibimenye ko ari umwicanyi yishe abagabo bacu turi kurera abana nk'imfubyi twari tubafite abo bicanyi be igihe kizagera nabo natwe tubabyinire hejuru amena komeza narimvuze ntibibe bityo tuzababyinire hejuru ngo ibyo badukoreye ubwicanyi badukoreye n'ubu bakidukorera tuzagira ubwo natwe tubabyinira hejuru iryo jambo ni ijambo rikomeza rwose ubwo rero Kagame we ni byinshi namuvugaho nk'aka kanya yaba we yaba n'umunyarwanda umushyigikiye muri ubwo bwicanyi bwe ahari natwe tuzageraho Imana yo mu ijuru tuvugire nawe bamwice nk'uko yatwishe cyangwa njyewe wamunshyikiriza ubu ngubu nasonga ubugari nkajya ndya inyama z'icyumweru kigashira nkurikije ibyo yadukoreye
ubwo rero imana yo mu ijuru niyo ibizi cyokora mujye mudufasha mwihanganishe n'abacu bari mu Rwanda bo batagira aho bavugira bameze nk'abari mu gitebo bari mu kibindi badahumeka batagira uti rwose mutwihanganire musakaze ubugome Kagame agirira abanyarwanda n'abakongomani yica atareba ngo uri umusaza yica atareba ngo ufite abana kandi nawe abafite Kagame uri umwicanyi nujya n'ikuzimu ntibazakwemera n'Imana ntizakwemera. urakoze cyane Mariya najya n'ikuzimu ntabwo bazamwemera ibyo ni ukuri shitani reka dukomeze. urakoze cyane Mariya ndakomeza kubihanganisha nimukomere Ane niba ari hafi nagira ngo aba ari we mp'ijambo nawe. Ane umwana muto ariko urakomeye. Iyo ndwara baguteye, iyo ndwara abo bagome, abo bicanyi, abo bagizi ba nabi baguteye, humura Imana irahari dusenga. Iyo ndwara niba unatekereza ko idakira, aho ubushobozi bwacu nk'abantu burangirira niho ubushobozi bw'Imana butangirira. yego Iyo ndwara Imana izayigukiza mu izina rya Yesu. Reka nguhe ijambo Ane. Ese ni iki wabwira abanyarwanda badukurikiye bazatwumva, abanyarwanda n'abakongomani bose bavuga ikinyarwanda, ari abari mu nkambi ya Kiziba nizera ko bazabakurikira bakabumva, ari abakiri muri Kongo, ari abari ku isi yose bazumva ubu buhamya bamenye ko mwarokotse Imana yabarokoye, barimo n'umwana muto Ane na Claude tutashoboye kubona ariko ubutaha tuzamubona. Ni ukuri Ane ijambo ni ryawe. murakoze. ngewe ijambo nabasha guha abanyarwanda n'abakongomani ni ukubihanganisha mbahumuriza. Kagame n'umwicanyi nubwo yaduteje ibyo ngibyo nanjye nkakura icyo kirwara ariko ubu ngubu ndakomeye nta kibazo nabaye imiti ndayikwa ntacyo mbaye, gusa nizeye ko hejuru y'imbaraga zabo hariho iz'Imana. icyo mbasha kubwira abanyarwanda n'abakongomani ni ukubihanganisha bakihangana bakareka uwo mwicanyi n'abamushyigikiye bose. igihe natwe kizagera tuvuge, gusa mugume mwihanganisha abacu bari iyo ngiyo batabashije kubona uko bavuga, mubihanganishe cyane nanjye mbihanganisha rwose. hejuru y'imbaraga zabo hari imbaraga z'Imana. murakoze cyane Ane. Uti hejuru hari imbaraga z'Imana, niyo mpamvu nanjye nari nkubwiye nti nimukomere. Imana yacu, Imana yanyu, Imana yabarebereye ikabasohora hariya mwari muri, igashobora kubaherekeza ikabageza aho ngaho muri icyo gihugu cy'Ubugande dukomeje no gushimira ko cyabakiriye. ni ukuri izaduhorera, izabahorera. Reka duhe n'undi muvandimwe wacu rero muri kumwe nawe tumuhe ijambo atubwire. Uyu mubyeyi waciye mu bintu bikomeye nawe ahetse umwana, ni mu bitekereze namwe guca muri iriya nzira y'umusaraba, babica babarasa, banyu bagapfa bagashira, abandi ngo bagashyirwa mu magunira bakajugunywa mu kivo. Uyu mubyeyi ahetse umwana, nawe reka mu ijambo agira icyo abwira abatwumva. Ijambo ni ryawe muvandimwe. murakoze cyane kandi namwe nka radiyo iteme murakoze kutwihanganisha no kutwitaho. turabashimira cyane kubera ubuvugizi mugiye kutuvuganira, ubu butumwa mu gusakaza hirya no hino. ihohoterwa twahuye naryo byaratugoye cyane, ariko byose Imana ituba hafi.
imbere imana niyo dushyira hejuru twumva twizeye n'ubwo ubwicanyi bwatugezeho tukomeje kwihangana kandi namwe mukomeza kutwihanganisha murakoze cyane nubwo byatugoye kuba twari dufite abo bana bitugoye imana yakomeje kuducira inzira cyane ituba hafi ibaba hafi kandi mukomere iracyabari hafi izakomeza kubaba hafi ni ukuri dusabire cyane n'abariya bavandimwe bacu basigaye hariya bariya basigaye hariya nibo bafite ikibazo gikomeye cyane cyane kirenze nubwo natwe bitatworoheye ariko bariya bo ni ikibazo cy'indengakamere noneho baracyakomeje kubakandamiza babakandamiza nubwo bufasha bwabageragaho ntabwo bakiri kubona urumva ni ibintu bibakomereye cyane ubufasha barabukupye bwose neza neza nta kintu bakibaha barabukupye babashyize mu byiciro hari icyiciro cya mbere icya kabiri n'icya gatatu none ubu babayeho bate ntabwo mubizi natwe ntabwo tubashije kubimenya uko babayeho no kuvugana nabo ku matelefone tuba tuvugana mu marenga ubwo udashoboye kuyavugiramo ntamenye icyo umuntu abwiye undi ni ibintu biba bitoroshye cyane ni ibintu biba bitoroshye bavandimwe ndabakomeje nanone nimukomere ubu buhamya bwanyu buzagera kure isi yose igomba kumenya ibyo mwaciyemo nzi ko atari mwe gusa muri iyo nkambi n'ubutaha nihagira n'abandi bavuga bati natwe turashaka gutanga ubuhamya bwacu mumenye yuko radiyo iteme irahari kandi izajya ihora ibafasha uko ishoboye kose yego turakumva Mikayeli buretse gato ndaguha ijambo mu kanya mama muraho yego buretse gato ndaguha ijambo mu kanya Mikayeli urakoze sinzi niba uri kunyumva uwo ni umuvandimwe uri muri Congo Brazzaville twagombaga kuba turi kumwe byari byagoranye ariko ndumva yinjira yego Mikayeli uranyumva yego birashoboka ko atatwumva neza biramugoye nibyo navugaga binyibagije icyo nari ndiho mvuga ariko navugaga ku byo abazashaka kuza kugira ubuhamya bundi batanga ko turahari ikindi tubafashe mu mugongo abantu bo mu runana nyarwanda iharanira impinduka z'abanyarwanda turahari mbijeje ko tuzajya tubaba hafi uko dushoboye kose ubwo tuzavugana nyuma turebe uburyo twafatanya mu buryo bukeya bushoboka tuzafatanya muri ibi bibazo murimo ndetse n'abari mu gihugu naho tuzahagera ubushobozi bukeya tuzabona tuzabusangira nicyo twiyemeje nicyo twahagurutse gukora nk'abantu bari mu runana ko ibikeya dufite tuzajya tubisangira n'abantu nk'amwe mubabaye ndetse n'abari mu gihugu babaye n'impunzi ntimugire ngo ni mwebwe abakizi b'impunzi muri kiriya gihugu mwenyine hari n'abandi babaye impunzi mu gihugu cy'u Rwanda ari abanyarwanda basenyewe birukanwa mu mazu yabo ntibagire ikindi babaha Mikayeli ndakumva mbabarira ugiye kuzimana none mbabwire ibyanjye reka nguhe nimwihangane bavandimwe twavuganaga reka tuvugane n'uyu muvandimwe mwebwe turarangizanya mu kanya reka tuvugane n'uyu muvandimwe uri muri Congo Brazzaville karibu Mikayeli twari twakubuze nzi ko twavuganye yananiye mu mbabarire yego nzi ko twari aho twavuganye ariko ndabasuhuza Mukomera cyane. abavandimwe mukomere cyane
yego hari umushinga twari twavuganyeho sinzi niba ari wo wifuza kutubwiraho kugira ngo tubone uburyo dushaka ubufasha bw'umushinga ese rigeze he bimeze bite ijambo ni ryawe umushinga nyine nayo nahuye n'ababyeyi dufitanye nyine tugomba gukorana uwo mushinga turavugana bambwira ko byaba byiza ko mubaye mudufashije ko buri wese yabona imashini ye kugira ngo tubone uko twatangira gukora donc buri wese uko avuye kwiga akaba yabona uko ibyo yize akaza akabyapurika mu rugo rwe. Ikindi kandi ugomba kutwigisha yatubwiye ko buri wese azajya amuca 30,000 turi ababyeyi 12 donc mu 30,000 mu babyeyi 12 bizajya bihwana n'ibihumbi murareba kuri ya ntuza nabahaye ya sirifilage n'imashini ya borderi n'aho tugomba gukorera n'ibyo tugomba kugura tugomba gutangira kudoderaho donc byose twarabaze dutanga bihwanye na 3,600,000 donc mu madolari twakarikiriye kubera ko nyine ekonomi zimeze nabi twasanze nyine yikubise mu madolari 8,000 nyine uzadufasha ariko mwifite kugira ngo dukure turebe ko natwe twakwigezaho abakoze rwose ntibagira ngo mabwire. murakoze cyane Mikayeli ubwo kuba nakubwira ngo ayo madolari yaboneka biragoye ariko buhoro buhoro ngo ni rwo rugendo ubwo tuzareba mu kanya ndatanga message nsaba abasanzwe badufasha badutera inkunga kugira ngo dushobore gufasha iyo mishinga ubwo ndababwira nzakubwira mu minsi iri imbere uko twifite buhoro buhoro tuzagenda tubikora. Urakoze cyane rero ngaho komera yego telefone k'abandi buriya umugoroba mwiza murakoze cyane Imana ibahe umugisha. murakoze cyane Mikayeli ndagira ngo mbabwire ngo batumva yewe murakoze cyane ni Imana idushoboza igakoresha abantu bafite ubumuntu bagafasha iyi mishinga ikajya mu bikorwa. Urakoze cyane Mikayeli. murakoze cyane rwose Imana ibahe umugisha. namwe rero ubwo reka dukomeze rero ikiganiro turimo turasoza. Mikayeli kugira ngo twumvikane neza niba ukirimo washyira kuri mute. Urakoze. ubwo nari ndiho mvuga mbwira mwabavandimwe mwe turi kumwe yuko sinzi Mikayeli ushobora kuvamo kuko ndumva birimo bitera ikibazo nisubiramo sinzi niba kinyumva biragoye murakoze bavandimwe rero turimo turasoza ikiganiro cyacu nta kindi navuga ni ukubakomeza nari nabivuze mbabwire ko ibibazo byanyu ni ibyacu agahinda mwaciyemo mugicamo n'uyu mwanya twese turi kumwe. Ese ubuzima mubayeho ubu burabakomereye nabyumvise ariko mujye mugira igihe mwegerane mukomezanye muririre hamwe mubisubiremo ibyo mwaciyemo nabyo birafasha bibaruhure ku mitima yaba ari mwe yaba ari abandi bari hirya no hino. hari n'umubyeyi twagombaga kuba kumwe nubwo atabishoboye nawe ndamukomeje aho ari hose nawe mumuhamagare mujye muba kumwe kenshi mubivugeho muganire igihe mudukeneye munkeneye reka mbahe nimero yanjye ni 226 246 umuntu avuga telefone yiramugora iyo nyivuga mu cyongereza 226 246 58590 iyo ni telefone yanjye igihe cyose. Reka nyisubiremo 226 246 58590 igihe munkeneye igihe cyose mujye mumpamagara tuvugane. Nizere ko mukinyumva
tuvugane ndetse nzabahuza n'abandi bashobora kuzajya babafasha mu buryo bushoboka ubwo ari bwo bwose. Mwaba mukinyumva? Yego, turacyari. Ubwo rero ese bavandimwe muracyanyumva? urakumva nta kibazo. Okay, murakoze cyane. Ubwo ndagira ngo mbabwire ko ari aho ubutaha no hagati aha, mbere ko wenda mugaruka no kuri radiyo tukongera tukaganira, tuzavugana. Murakoze cyane. Murakoze cyane, mboneyeho Yego. Shima n'Imana yatutweretse ikaba yatuguhaye nk'umubyeyi. Urakoze cyane kutwihanganisha hamwe na radiyo yanyu. Mu by'ukuri muzakomeze mudukorere ubuvugizi mukorera na bariya bacu basigaye mu Rwanda. Urabyumva babayeho nabi, nubwo natwe ari uko mu by'ukuri hano abana ntibiga, tubayeho nabi. Noneho natwe imfashanyo ya UN yaduhaga barayigabanyije, abantu nta kintu dukora, ntitubona ibyadufasha mu buzima. Muri make urabyumva tubayeho nabi, abana babaye inzererezi, ariko byose Imana niyo ibikora. Urakoze cyane kandi nshima Imana kubona yaduhaye umubyeyi nkawe uzatwihanganisha buri gihe cyose. Mu by'ukuri mu gihe tuzatwumva ibibazo byaturenze tuzatuguhamagara wongere tube hafi nk'umubyeyi wacu. Murakoze cyane na radiyo yanyu, dushimiye nabo bawe mwafatikanyije, turabashimiye cyane. Murakoze cyane, Imana ikomeze ibane namwe. Banyarwandakazi, turimo turasoza ikiganiro cyacu. Ndagira ngo nshimire mbikuye ku mutima abantu bakomeza kudukurikira kandi bagafungura igipfunsi cyabo bagakomeza gufasha abavandimwe baza basaba ubufasha. Mwaradufashije kugeza n'uyu mwanya. Twafashije impunzi zo muri mu nkambi ya Nakivale, twahashinze umushinga n'ubu urakora neza, ndetse hari imashini bari bakeneye ubu kubera mwebwe tugiye kubagurira imashini ya kabiri bifuzaga kugira ngo umushinga ukomeze ushyirwe mu bikorwa. Twashyize umushinga muri Mozambique, twafashije impunzi muri Afurika y'Epfo, twafashije impunzi ziri hanze y'inkambi muri Mozambique. Ni muri bikeya tubona, ntabwo tubona ubufasha bwinshi, ariko buke tubona, buke muduha tugerageza kubusaranganya muri aba bavandimwe. N'ubu dukomeje kubasaba ngo banyarwandakazi mufite ubumuntu. Ndagira ngo mbibutse ko iki kiganiro cyitwa ubumuntu mu bantu. Turasaba ngo tugerageze tugire ubumuntu, dufashe abababaye, twibuke abari mu bibazo, imfubyi, abapfakazi nk'aba bamaze gutanga ubuhamya. Ndagira ngo mukomeze mufungure igipfunsi, dufashe aba bavandimwe bacu bari muri iyi nkambi. Ntashaka kuvuga izina ryayo kubera umutekano wabo, ariko bari mu gihugu cya Uganda. Aba bavandimwe bavuye mu nkambi ya Kiziba, ubwicanyi bakorewe, ubugome bakorewe na FPR Inkotanyi byakomeje kubakurikirana n'uyu munsi. Babuze ababo, ababuze abagabo, ababuze abana. Ibyo byose turabazirikana, tunasaba ngo ubuzima barimo muri uyu mwanya, nyaboneka aho uri hose wowe ufite ubumuntu ufungura igipfunsi ubafashe. Niyo wakwifuza kubajyaho direct, uzambwira unceho, natanze telefone yanjye, nzabahuza niba wifuza kubafasha wowe ubaciyeho directoma. Ariko wifuje kuncaho, inimero yanjye nayitanze, nimureke duhaguruke bavandimwe dufashanye. Aba bavandimwe bacu bari muri Congo Brazzaville twari twavuganye ubushize, batubwira umushinga babona wagira icyo bamarira. Bari mu nkambi ya Congo Brazzaville, mwamwumvise Mikael n'ubushize ndamusaba nimugende mudukorera umushinga. Numvise umushinga wabo uhenze, urasaba amafaranga menshi, ariko iyo dushyize imbaraga hamwe
tugafungura igipfunsi icyavamo cyose tukagishyira kuri uyu mushinga w'aba bavandimwe bo muri Congo Brazzaville, byose byagenda neza. Reka mbashimire rero ubwitange bwanyu mwese mudukurikiye, mbashimire mwebwe mwaje gutanga ubu buhamya bukomeye no kugira ngo bushobore kuvugwa, ariko mwabishoboye, ndabibashimiye. Nshimire n'uyu muvandimwe Michael, mwese mbashimire. Nshimire abadufashije ku buhanga bw'ibyuma. Ubwo rero turimo turasezera. Ndabashimiye mwebwe mwadukurikiye, mwakomeje kohereza ibibazo byanyu, kandi mujye mukomeza mutwandikire, mutubwire ibyo mwifuza twahindura, cyangwa se icyo ari cyo cyose. Urubuga rurafunguye, mujye muduha ibitekerezo byanyu. Ndabashimye rero abo ku manywa, umunsi mwiza, abo bwije, ijoro ryiza, aho bukeye, mwese turi kumwe. Imana ikomeze ibarinde. Karasira Aimable, ntagize itangiriro cyabuze iherezo, gusa ntawe uzagufungura. Amen, amen, aleluya. Shitani we, shitani we, ntawe uzagufungura. Wigeze intama kandi urekerura, ntawe uzagukumbura, ntawe uzagukumbura. Karasira Aimable. Karasira Aimable, ntagize itangiriro cyabuze iherezo, gusa ntawe uzagufungura. Amen, amen, aleluya. Shitani we, shitani we, ntawe uzagufungura. Wigeze intama kandi urekerura, Karasira Aimable, ntagize itangiriro cyabuze iherezo, gusa ntawe uzagufungura. Amen, amen, aleluya. Shitani we, shitani we, ntawe uzagufungura. Wigeze intama kandi urekerura, ntawe uzagukumbura. Witwaje igipindi ushitura benshi, utangira shuguri, utangiye ubukinduzi. Tumenye uburiwe, wibagirwa bagufashije, utubibamo mu nyangire. Shitani we, shitani we, ntawe uzagukumbura. Wigeze intama kandi urekerura, ntawe uzagukumbura, ntawe uzagukumbura. Watangije akandoyi, utangiza agafuni, utunyira imfubyi, utugira abapfakazi. Ukoresha igitugu, utubiba mu bwoba, ucecekesha rubanda. Shitani we, shitani we, ntawe uzagukumbura. Wigeze intama kandi urekerura, ntawe uzagukumbura, ntawe uzagukumbura. Watunyaze gakondo, uhanika imisoro, bamwe urabasenyera, abandi urabafunga. Ukoresha fatuzi, wongera ubushomeri, wimakaza ishimutwa. Shitani we, shitani we, ntawe uzagukumbura.
ikirura